Gorgose. Wese uvuye he? Mbese ubwo kujya mu maroji urabona bidahagije. Uhisemo kujya none mu bihu. Ariko icyazamba inzoka zikazaguca icyo kibuno. Ako se ubwo nawe ntazi byawe mu maroji urambonye mukangaye. Ntugusubira kabona gato. Wambabare nka kwica. Harako amafaranga njye banyemereye. Aho bakoye amafaranga ngaye ku buryo umvuye ahombye aho honye ikintu gikomeye. Have se vuga uriza n'amagambo y'ubupfanga. Hanison. Ahubwo genda uje mu kiri uje gusezera ku mukunzi wawe. Kuko ahangaha ni ukurya show. Ni ukurya? Show. Nabona wasinze ntabwo ari gusa. Umva, fungura mfata ibyo mfata nigendera ndi kwihuta. Nabona umwana turimo kubona ko nishe n'umuntu. Urumva madamu? Narabivuze. Nta muntu n'umwe wakinisha Rebecca ngo bimugwe amahoro. Mva, intumbi n'ibisigaye ni ibyawe. Yapfuye. Ariko kama nkubona uri umugabo. Ariko subira. Ibaze nk'ikibazo nk'icyo ngo icyumbaje no kuri kw'Imana. Hanyuma se ko washe kurebayo. Wasanze ndu mu mama. Ushobora kuri umugabo aho hasi ariko mu mitekerereze uri mu mama. Ariko ari kibazo njye ngira. Kuki abantu b'ibigwari bose muba mwumva ko ari abagore? Nuko ari bo bagira intege nke. Ubu rero siko bimeze. Ubu siko biri rwose. Ubu ikintu nakora wagikora. Yewe byanarimba ukaba wanandusha. Erega ubu ngubu ushobora no gutambuka ukaba wazi ukavuga ati nje gusaba kamanzi twibanire ukaba ari wowe uza gufata irembo. Yes ni ibintu byoroshye. Utinyuka udute ari we mugabo turimo. Ariko se reka nkubaze. Uko njya nkubona n'amapinya yawe koko. Ubu tuvuge ko ari umuntu wagukanga ku buryo yagutitiza akagutera ubwoba. Ikindi kandi. Buragiye mu buzima nta muntu wakubita sheri wanjye mpare. Wapi? Wamukora ikise? Nakwiruka. Kandi nibyo nakoze. Njye nanga kubona abantu bakubita sheri wanjye. Wapi? Umare umbwire kamanzi. Tugiye njya kwica amande. Njye kwica amande? Oya ibyo hari ibyo biroroshye. Turajya he se ahubwo? Ehe. Tugiye kujya kuri kakabari kaba hano ruguru kwa John. Hamwe hari cya gikobwa mwasare kiri buna binini. Eh uravuga sheri roti se? Eh. Ariko rero buri sheri roti. Afite kafa kabiri. Tugenda rero ujya kunjyana he? Bo tugende. Angura rero urukwavu. Urukwavu? Oya ntabwo nagura urukwavu. Wazajya wirukanka nka rwose. Ni urukwavu nakagegera. Urangura ikize. Uzi ikintu ndi kugurira? Ndakugurira inkoko kubera ukuntu umeze neza. Ngiye nirukase nk'inkoko cyangwa nkirwa ndi guhuza nk'inkoko. Reka buriya uryoshye nk'inkoko. Uryoshye nk'inkoko? Oya urayiruta ufite tamu tugende. Tugende. Yego shari tugende. Uretse nkuhanagurira. Niko. Rebe kumpamagaye igitaraganya ngo bimeze bite. Umva kamwe. Ubu rero ndashaka ngo ngire inama. Nk'umuntu w'umugabo. Kugira inama? Umva. Ibyo nibyo rwose nkora nibyo natorewe rwose. Torewe? Watorewe iki? Njye natorewe ubujyanama muri uyu mudugudu. Niko kazi kanjye. Okay, umva rero nkubwire. Njye mfite amakuru yuko ngo Stara yaba yarapfuye. Ariko tumaze kumubona inshuro ebyiri zose. Ariko wenda yaba yaranazutse. Asuka. Ntuse umunsi w'umuzuko warageze. Oya, nta gitangaza kirimo buri munsi w'umuzuko ushobora kumuheraho. Ugasanga niwe wazutse mbere. None se kumbwiye ko yapfuye, urumva ikindi nakubwira ni iki? Okay. Ariko bajya bambwira nyine ko ashobora kubagwa ari n'umuzimu. Ahubwo se ibintu by'imizimu nta kintu biziho. Abazimu? Buriya rero ibintu by'abazimu. Mbizi cyane nkaho nigeze mba umuzimu. Mbizi cyane pepe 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 pepe. Mfasha nk'umuntu w'umugabo. Uzi? Reka mbanze njye kukurebera umuntu ujya ubatsirika. Urumva? Njye nimugoroba ndahita ngaruka nkuhe igisubizo.
harya ubundi ngo ninde wakubwiye ko Sara yaba yarapfuye harya cyuma uramuzi iki cyuma ndamubona we yara namubonye gutya yapfuye byarangiye bamubonye okay cyo ibyo biroroshye rwose ni nko kubipa kora reka nze nyarwanda sinjye kwizera sawa ndabikora rwose mwana ikintu gitumye nkuhamagara ndagira ngo mbwize ukuri utambeshye urumva ndashaka kumenya ikintu upanga na Rebecca nkumbeshye ntabwo nakoresha bizi nshuti yanjye cyangwa umbwire nkuteze leta umva nkubwire nakubeshye kuramugura amagara zo kwicunga kandi muzi kusindisha ni nkoko urumva ko ndari gukora iki ntakunda rero kubigenza nyine we binsobanure detail detail ukuntu byagenze cyangwa agiye mpita impamagara police ko ndumva bimaze kugera kure. Mwaba inteza police. Mwaba inteza police nakubwiza ukuri ko byagenze. Aho. Isuko byagenze. Byari inkuru ndende cyane. Dore wa mugore ari harahepfo. Ndavuze ngo simbukira rimwe. Ugiye ndumutsinde hari. Ariko mabuza. Waze ko ni nkoko. Basa kwikandagira. Ngudasakuza. Eh? Nuri kunyereza nk'isenane bagiye kwica gutyo gusana ita idafite amababa. Nese buri kimwe musange hariya. Okay. Kandi kuzana ibikoresho. Ibyo biragoye. Wiri musaba akantu gatoya. Reka ngufate gushyiraho amaraso nayo nyinde mubwire ko nakwishe urumva neza nubwo ko nakwishe wowe nyuma muzihanganira nibirangira nge nzagufasha okay jya amaraso ronko dukore mpite mu magara nahanga ahita nahamera ahanga sikomeza jya mu hasi mabuza akazi nakarangije eba namwishe neza wese nguruma amafaranga nyine igendere rwose tebuka tebuka gira vuba Sanga amwe twahuriye umpa amafaranga yanjye. Sawa, sawa gira vuba. Byarangiye ntagakira mu mwuka w'abazima. Kuko amafaranga ni migende akazi ko ni sawa. Wamwicejeje iki? Icyuma namwe rwose ijosi nari nirikuyeho abizo gatoya nta buzima gifite ntabwo byarangiye rwose Aruze amafaranga twumvikanye. Bara. Ibihumbi ijana. Bara. Nganya bari neza. Nsanga hari na make aburaho. Ntago wankira rwose. Abaza ba boss nkamwe agiye mubeshya mugakora ibintu. Tutumvikanye. 10, 20, 30, 40, 45, 46, 47, 48, 49, 90, 100. Okay. Gisigaye ubu ngubu uwigendere. Ndaza umugara abasore banje bazamukura ngaba mujyana cyaka naje kumuzugunya okay niyo mpamvu numvise ari kwizanishamo ngo ibintu by'abazimu n'ibiki byose nibyo nta bindi okay reka ngo igitekerezo rero reka ngiyewe nzamuzane ubu umupfumu urumva ahubwo aho kantu ahubwo tumukize noneho amafaranga tuyamukureho si nkibyo byose se hanyuma umutirikira umuzimu umva nkubwire aho ndimo neza ni muri deal ahubwo wowe zo nguhaye deal uzakira uzazinduke nzaba mpari cyo dukura akazi duha amafaranga okay ufasha gutyo wa rwose akandi wamanuka rero ni kandi muhamagariye umva ntuzakira ariko iyumbeshye ntago nakoze ubwo uzazinduke Nizere ko nzani amakuru meza kandi yubaka. Yubaka musa. Amwe yubaka etage pana kuvuga ngo yubaka rukarakara. Nuko kwimana. Ngo bimeze gute rero. Ahubwo reka nkubwire. Nizere ko ugomba kumpemba. Kuko imisozi nirukanze narenze nkarenguranye.
ndi kujya kugushakira umuti ushaka nokuri kwimara ugomba kumpemba banzu tsezeranye urashaka ko nguhemba iki se kama erega burangiye kamanzi nago nguye turagiye we niyo wanyerekera ayo mabuno yawe rwose nakibaza rwose nanyo ni gute se nakwereka mabuno live nina ndi kuvuga nkaba nayabona nta kindi kintu gikinzeho atari wo nkaza akabutura live gutyo Okay, so aho kugira ngo nkomeze nteshwe umutwe nurira mu nyagwa umuzimo kazi nushaka kuzambwire nyaguye atahana yo Okay, nta kibazo sibyo noneho reka ngende ariko se ntaragenda wibuka ko ejo ugomba kwitegura ariko kwibuka ko tuzitwaza n'amafaranga urayafite amafaranga Nanga ese ngombe nyashaka. Bo. Uzitwaze nk'ibihumbi 200. 200. Sibyo? Okay. Nakagiye. Bo. Ariko sa, usigaye ureba ntumbeshye. Ubusujya wonda kureba. Nago ndimo kubona kwambaye ijipo y'umukara n'agashati k'umutuku. Ariko na Romeo. Ayibona gute se kandi uri impumyi. Wakize ryari mwana. Ni wa mwana wanjye wanzaniye umuti. Namweho rimwe nshiduka nanjye nakiretse. Sinzi ukuntu byagenze nanjye ubu. Baba washa Imana ishimwe pe. Nizera ko ngo ubyo gukurikirana ibintu by'amazu yawe. So urya ngo biroroshye. Uriya mugore nari ntiyoroshye. Uzi ko amandi mpaho abantu ngo banyice amanywa n'ijoro. Uravugisha ukuri ariko si byantangaza kuko uriya mugore afite irari ry'ibintu cyane nshaka sinakubeshya aherutse kuntuma w'umuhungu w'ikigo ry'ikigo ryariko ubaza umuntu umbwira ngo gusanga utega ngo nkwice ngo nibonere amafaranga ariko yagutumye wo musezi isiguza ntese umuntu uje kwica gusaba imbabazi ariko mwihoreje ngiye kumuhangayikisha murengwa ziko nafuye byarangiye azabona ko guhemuka nta kiza cyabyo sa icyambere cyanjye nakubwira ugomba kwita kuri biriya bintu icyambere wagumenye umuntu ushaka kwica kandi umuntu ushaka kwica ari umugore niko bimeze reka hari umunenge kuri hano ruguru buriya tuzahura dupanga nkubwire undi mupango mushyashya mfite wo kuba namukoresha sawe umunsi mwiza nawe Nu ndi wanshakaga nakwitabye. Bari mezi n'ari. Shan, safa. Ndaho. Sake rero nkuko nabikubwiye na mushaka. Ndashaka kwimuka. Ndashaka kwimuka. Kubera ko namaze no gusezera aho nabaga na muzi kubabwira ko ngiye kwimukira mu nzu yanjye. Oya nta kibazo ariko se nyine ndabona ko imyanzu itaruzu. Koko ntago ubibona nawe. Ndabura iki sake. Ushize nitwagiyeho twarageze nyine ariko duri ntare hare hahamutse inyuma ntabwo zantu hahamutse ngomba kubanza nkahubaka ikindi kandi masenge aba muri riyanzu ntabwo yayivaho nese umushaka kuzabana n'umusazi sake reka nkubwira akantu gatoya mbabarira by'ubwanjye namaze gusezera bazi ko ngiye kuba mu nzu yanjye ubu tuvugana sifite naho kuryama sibyo umbabarire kuba ari umusazi ntabwo mbyitayeho nishaka nzaba ni n'umurozi mu nzu ariko ndayibamo ndayishaka mbabarira cyane rwose sake ndakwinginze kandi unyumve nkuko nanjye nakumvise oya waba wihuse ikindi kandi uriya muntu yakwica neza none urabona ndi bubehese sake ko namaze gusezera nafashe no twangushye twanjye twose nta kazi kawe nyine wowe itonde uriya muntu yazakwica ariko sake ugiye kuvuga yuko buriya wari kungaraguza agati ngaragura kuri ye warankinishaga ari umuti ubishakiraga ushatse kuvuga ariko ukenze rimwe ntaba kimaze ubuse ntabwo kingana nk'uko cyanganaga sake uravuze ngo ukenze rimwe ntabwo akimaze reka nkubwize ukuri nagusiramura nta kintu wareba nawe nkakurya zingaruka n'imere kuri zo cyose zawe ngiyewe nta mikino ufite ujye ukinya n'ibintu mwavukiye rimwe twumvikana please uja
oya sake mbabarira urabona gye ndi bugehe sake ha magambo nyene hagateyanje nawe umva nyine awi narakumvise bihagije uso umwanya wo kukumva nkeneye kujya mu nzu yawe oya ariko nawe ntukajura kangube wanavuga nawe sake urumva gye rafite ukuri namaze gusezera simfite aho kuba none urambira ngo ngiye bagusinkaraka none subu niki cyatuma ntarakara sake none so oya oya wowe wowe nkuko wanyizeye komeza unyizere kandi ibyo nkubwira n'ukuri okay sake reka nkubwire ndakwize ko nundi narakwizeye umbabare kwintengura sibyo sake ndakwinginze kuko nta hantu mfite hoko ariko uraramutse utubahirije gahunda tugiranye gahunda ni yayi ariko ntuzaze utambwiye ntuzantungure uzabanze umpamagare umbwire ko nawe ugomba kubikora vuba nyine kugira ngo mbashe kwimuka none urabona ko ndi burare hehe nta nawe ufite aho kurara ahubwo ufite ibibazo none uranda gusanga mu nzu yawe no mu buriri bwawe ahubwo nta n'ikintu terese benshi na sake urapfuye uraye niwiriko uyu ni inkuba na terese inkuba neza neza uko garanije uzanyica ahubwo se komanda nayo natanze Nukuri kw'Imana ngize amahirwe ndakubonye. Nagushakaga kandi cyane pe. Na mahoro se? Oho, masa masa na mahoro rwose. Ngaho mbwire. Umva nkubwire. Ndashaka kwaka service. Iyi imwe yonyine. Imwe yonyine. Service imwe yonyine? Kama ngaho mbwire ufane amasaha arimo kugenda nange guteka. Ni ukuvuga ngo jyewe ndashaka ko ubura iminsi mike cyane. Ubura iminsi mike rwose. Ayo masa kama. Wowe bikagufasha iki? Nge nsigaye mbona mwirwamo nkuraho ubufinda amanywa na nijoro. Wowe bijya kumarira iki kugira ngo ntigaragaze? Nyine njyewe ndashaka kwirongorera kuri Rebecca. Yaranyemereye pe. Yanampaye iminsi ine. Iminsi ine yose. Ngo iminsi ine? Ntabwo yasi iminsi mikeye. Ndashaka agukwezi cyangwa umwaka. Ntacyo bivuze. Umwaka? Yo, urakoze cyane pe. Urakoze no kuri kw'Imana. Cyo shaka no kumuturumbura mu nzu yanjye nta kindi nshaka ibyo byo njyo bizaba bimpagira wivunika urumva neza wikwiri kuvunika rwose njyewe nzagufasha urumva nimara kwinyesebura nyine numva muhaze nzahita nkuhamagara uze tumusohore turi kumukubita sirebeka ubundi ubundi usigarana inzu yawe nta kibazo sirebeka niziye ayitanga nk'inzoga y'inkera genda kwihere rwose agitanga inzoga y'inteme pe genda kwihere ura ndamwizera cyane sa rekana nagutwaza warangije eh apo fasha gute ahubwo sizi ko waruzisize ndemera nkutwaze nakurura ko ndemera nkutwaze kuvunyemere